Imana icyubahiro. Haleluya. Imana ibishoboye. Zatera haleluya inshuro eshatu. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Aho rero Umva rero ubwoko bw'Imana, reka dushime Imana ko yaturinze ibihe byose, tukaba twongeye kugeza muri uyu munsi duhumeka umwuka w'abazima. Izina ry'Imana rihimbazwe. Kubw'ibyo rero ndagira ngo mwese uko muri aha mumpere Imana icyubahiro. Mukomere Imana amashyi di. Mukomere Imana amashyi. Nuko rero amateraniro yacu tugiye kuyatangiza agakorasi kavuga ngo abataje none ntago bazi ibyabaye, kuko ntago bazi ibyabaye. Hano hagiye kubera ibitangaza. Haleluya. Hagiye kubera ibitangaza. Ubu buntu bw'Imana bwageze aha hantu kandi nahera. Buri wese ndagira ngo yikuremo ibitekerezo afite, aho Imana ikaze mu mutima we kugira ngo umwuka w'Imana ashyikirane nawe. Haleluya. Rero murabona turacyari bakeya, ariko kandi dufite abandi bantu twari dutegereje, ariko barakomeza baza biyongera. Hanyuma mureke tubyine dutere agakorasi kavuga ngo abataje none ntabwo bazi ibyabaye. Wenda tube dutegereje n'abo bantu. Abataje none ntabwo bazi ibyabaye, ariko bagenzi habaye ibitanga. Abataje none ntabwo bazi ibyabaye, ariko bagenzi habaye ibitanga. Abataje none ntabwo bazi ibyabaye, ariko bagenzi habaye ibitanga. Tekera utwawe ugende nta mahoro wampaye, tekera utwawe ugende nta mahoro wampaye. Satani tumukandagire, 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 muhaguruke. Satani tumugire dute, tumukandagire. Mbega ahantu kure we, ahantu ni kure we, buse. Mbega hari n'ivumbi. Ni kure, ariko upfa nkubwire. Ariko iyi nkweto yanjye yanduye. Umva nyine mbanze, Ntabwo umva nyine byabura mbanze ibyo ngibyo pe. Diane, kumva ahantu tugiye gusengera barandahiye ngo hari umupasiteri aragusengera icyifuzo cyawe kikaracyuriye ijuru, kumva kandi urabizi neza ko mfite wa muhungu dukundana, ndashaka ko dukora ubukwe tukabana, kumva ntabisengeye rero ntabwo byazavamo. Nanjye rero mfite icyifuzo cyo gusengera umuhungu dukundana, maze tukibanira, tukanakaramata. Ibyifuzo byacu byose ari bimwe. Umva, kuko tuzabyara n'abana bagasanga twarabaye abakristo. Njyewe ndashaka kumusengera, ubundi tukazabyara abana bakazakura bazi yuko turi abakristo pe. Urumva icyo cyifuzo mfite, n'umugabo wanjye nkamusengera, basi nkarako twabana, Ariko kuko Mana, ndamukunda. Uyu munsi ubane natwe. Amen. Ni ukuri. Amen. Nanjye mfite icyifuzo, narize byaranze, ariko ndagira ngo njye ku Mana insengere ku buryo isengesho rizarenga ku ijuru. Imana izamfashe nanjye ndangize kwiga neza rwose, ndangize na za kaminuza pe. Si wumva se? Munsengere kwe. Twagiye. Twagiye. Twagiye gusa leta bidukorera, uzabona agiye asengera. Bamwe batuye muri Amerika, abandi batuye za Canada, abandi babonye ni ba dogiteri. Nanjye nshaka kuba dogiteri, nkajya mbyaza abadamu, abakecuru, byose nyine tu. Ubwo rero Imana ibimfashemo. Abataje none ntabwo bazi ibyabaye, abataje none ntabwo bazi ibyabaye, ariko bagenzi habaye ibitanga, ariko bagenzi habaye ibitangaza. Abataje none ntabwo bazi ibyabaye, abataje none ntabwo bazi ibyabaye, ariko bagenzi habaye ibitangaza. Satani tumugire dute, tumukandagire, tumukandagire. Nitekere utwawe ugende amahoro wampaye, tekere utwawe ugende Satani we, tekere utwawe ugende amahoro. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo rero ubu aka ka mwanya mutuze, hanyuma dusenge Imana, twumve ijambo ry'Imana. Hanyuma nitumara gusenga turashyiraho akanya abantu bavuga ibyifuzo byabo, hanyuma tubasengere. Amen. Hanyuma mbere yuko dukora ibyo byose, ariko ubu tugiye kubanza twakirane. Dufite ariko muricara, none se turekerana mutaricara? Nimwicare, tugiye kwakirana, ariko buri wese akore mu biganza bya mugenzi we, amubwira ati: "Ndakwakiriye muri iri teraniro mu izina rya Yesu." Ndakwakiriye muri iri teraniro mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Nuko none rero tumaze kwakirana rero, ubundi ndatekereza ko mwese mwavuye imihanda yose, bamwe bavuye kuri Gihara, abandi bavuye mu Kanogo, abandi bavuye i Nyamirambo. Nanjye nitwa Makatanyi rero Elias Gashyundi, nkaba ndi umukozi w'Imana. Ubwo bamwe ntimwari munsi, ariko niba mwaba mubikeneye, ariko nta mpamvu mutabikenera, nagira twabanza tukibwirana hanyuma tugakomeza. Ariko nanjye nk'umukozi w'Imana mwanyakira kugira ngo ibyo nkora byose mbikore nanjye nahawe umugisha n'Imana. Turakwakiriye mu izina rya Yesu. Amen, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mumpere Imana amashyi. Ariko amashyi yanyu uko ari makeya, Imana yacu ni ingome. Mumpere Imana amashyi. Numva ati ni nuko mugize neza, Imana ibaha umugisha. None rero ndagira ngo havemo umuntu umwe adusengere, asengere nanjye umukozi w'Imana. Mu kanya mbabwire ijambo ry'Imana, ndiri mu mavuta. Umuntu umwe uyobowe n'umwuka w'Imana nadusengere. Haleluya. Amen, amen, amen. Nanjye bayita Manzi Blaise, nkaba ngiye kubasengera ku bw'izina ry'Imana. Yego. Nimutuze dusenge rero. Amen. Data twese uri mu ijuru, Amen. mwishimiye izi nama zose zateranye. Amen. Kandi ndagushimiye mu izina rya Yesu. Amen. Ufasha abantu bose bafite imyuka mibi y'abademoni tsindwe mu izina rya Yesu. Amen, mu izina rya Yesu. Kandi bati ibibazo byabo bafite bose. Amen. Basabiye umugisha ku izina ry'Imana Data. Amen. Kandi Imana ibarinde, murakoze. Amen. Ubwo rero umugaragu w'Imana amaze kudusengera. Ubwo amaze kudusengera rero, natwe tugiye kumva ijambo ry'Imana nk'uko Imana yabantumye. Turajyana yemwe? Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana rero mbafitiye aka kamwanya riravuga ngo mwabaye ingegera, ngo mwabaye iki? Ingegera. Mwabaye iki? Ingegera. Ntabwo mvuga byinshi, ingegera murazumva. Ni abantu biba bakiba ibitari ibyabo. Ubwo mwabaye ingegera ku Mana, mwibye Imana. Rero Imana ikavuga ngo muravumwa wa muvumo. Iyi muravumwa wa muvumo. Kubera iki se? Icyo nicyo tugiye kureba. Haleluya. Amen. Haleluya yemwe. Amen. Ingegera. Ingegera, abagore babaye ingegera, abasore mwabaye ingegera, abakobwa ingegera, natwe abantu twibwira ko abapasiteri ingegera. Abapasiteri ni ingegera. Ingegera. Yego. Mugomba kwirinda kuba iki? Ingegera. Mukaba abana b'iki? B'Imana. Abana b'Imana. Twese Yesu agiye kuza tukazajyana muri paradizo. Yego. Haleluya. Amen. Reka dusome rero mu gitabo cy'umuhanuzi Maraki, igice cya 3, ku murongo wenda duhere nko ku murongo wa 7 tugeze ku murongo wa 10. Mutega amatwi. Haleluya. Amen. Ariko umutwe w'icyigisho uravuga ngo mwabaye iki? Ingegera. Mwabaye ingegera. Ntabwo mukwiye kuba ingegera. Mugomba kwirinda ko Imana yabavuma. Yego. Jambo ry'Imana rero umwuka w'Imana yampaye riravuga ngo kuva mu bihe by'abasokuruza mwaratandukiriye. Ngo mwagenze muteye? Mwaratandukiriye. Mwaratandukiriye koko. Kuki mwatandukiriye se? Ibyaha byinshi. Ngo ntimwakomeza amategeko yande yanjye, ntimwakomeje amategeko y'Imana. Noneho rero Uwiteka agakomeza avuga ngo nimwakomeza amategeko yanjye. Nimungarukire nanjye nzabagarukira. Haleluya, amen. Uwiteka aravuga ngo mumugarukire nawe azabagarukira, kandi ubwo nabagarukira muzamubaha abana b'Imana mutakitwa ingegera. Ingegera. Ariko ubu mu kanya tugiye gushyiraho umwanya wo gutura, maze abantu mwipfumbate mu mifuka yanyu usanga harimo impiri, mwange gutura Imana, Imana muyiture amaturo yakora umurimo w'Imana. Muri kumva yemwe? Ubwo ni ubutumwa Imana yahaye Makantanyi Elias Gashimwe. Haleluya. Twakomeje rero, ngiye gusoza kandi ntabwo ndi buvuge byinshi. Ahantu rero Imana yavuze ngo mwabaye ingegera, nimungarukire nanjye nzabagarukira, niko Yehova Nyiringabo avuga. Murabaza muti tuzakugarukira dute? Ese umuntu wakuwe mu mukungugu hari icyo yakwiba Imana? Umuntu wakuwe mu mukungugu hari icyo yakwiba Imana? Yemwe mwe muriba, niko Uwiteka yantumye. Ngiye kubisoma mwumve ukuntu mwiba Imana. Mwiba Imana, ntimukibe Imana. Noneho rero murabaza muti twakwiba dute? Twakwiba dute? Harumva ukuntu twigiza nkana di, maze umva uko yavuze. Mu gihe mwibaza ngo ntacyo mwakwiba, munyiba ibya cumi n'amaturo. Ngo munyiba iki? Ibya cumi n'amaturo. Ariko umwe umwe kuri umwe wasanga muheruka gutura mwabaye iki rero? Ingegera, mwiba ibya cumi n'amaturo by'Imana. Ngaho rero nimwumve mwese, ishyanga ryose uko ryakabaye muravumwa kandi mukanyiba. Ngo muravuma, ngo muravumwa kandi muravuma kandi mukanyiba, sibyo ra? Yego. Maze nimuzane ibya cumi byose mu bubiko bw'inzu yanjye, maze mu nzu yanjye habemo ibyo kurya. Murumva ko n'inzu y'Uwiteka mwayiteje ubukene, ibyo kurya byarabuze, ababa mu nzu y'Imana bicwa n'inzara. None se mw'abantu mwe, ko mwabaye ingegera mukaba mufite ibyifuzo mushaka ko hari icyo Imana ibakorera, mwebwe ko mwiba Imana, murumva Imana izabakorera iki kandi muyiba? Birashoboka? Mukwiriye kubanza mugaha Imana, noneho nayo kandi ikareba umutima mubikoranye, nayo igakunda igasubiza ibyifuzo byanyu. Haleluya. Abana b'Imana, haleluya. Amen. Maze mu nzu yanjye habemo ibyo kurya, nimubingeragereshe. Ngaho nimugerageze Uwiteka. Ubu tugiye rero, ubu reka mbabwire, ntabwo dutinda muri gihe tugiye kugerageza Uwiteka, maze tuzane amaturo, tuzane amafaranga, tuzanemo n'ibyo kurya, mu nzu y'Imana habemo ibyo kurya. Yemwe, haleluya. Ariko muri kumva yemwe? Yego. Hanyuma rero ubwo tudatinze, Imana avuga ngo muyigerageze, muyizanire ibya cumi n'amaturo, maze ngo ibagomorere imigisha yo mu ijuru. Ubwo rero tugiye gusenga, hanyuma muzane amaturo, si byo se? Tugiye gusenga, muzane amaturo. Reka abantu b'Imana kandi babashe kubona ibibatunga. None se si byo? Ariko abakora umurimo w'Imana batungwa n'ibyo mu nzu y'iki? Y'Imana. Kandi mwumvise ko inzu y'Imana mwayishyizemo ubukene, nta byo kurya biyibamo. Muzane rero amaturo na kimwe mu icumi, hanyuma mushyire mu nzu y'Imana ibyo n'ibyo kurya, abantu b'Imana bose ndetse namwe murimo muyigendamo mujye mubona ibyo kurya. Yemwe, haleluya. Amen. N'imfubyi zibona utwambaro, abapfakazi babona udutegere, Haleluya. utwana tutagira udukweto twambare. Haleluya. Amena. Murakoze cyane. Reka dusenge, hanyuma umujakazi w'Imana atwakirire amaturo, kimwe mu icumi n'amaturo abitwakirire. Ubwo arareba ikintu nyine twakiriramo ayo maturo. Tugiye rero gusenga, mureke duhe Imana icyubahiro. Mana we, turagu Dusenga Imana yacu rero. Mana nziza, Mana, Mana ikomeye cyane yaturemye mu ishusho yayo, turagushimye cyane Data uri mu ijuru, turagushimye cyane ko waducunguye. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Abagabo n'abagore bigize ingegero, uyu munsi dushimye yuko ubanyujijemo ijambo ryawe, bakaba biyemeje kure kwihana ubugegera. Mana, ubarinde kuba ingegera. Ahubwo tugiye mu mwanya mwiza wo gutura. Ubahe kugutura amaturo, bazane kimwe mu icumi, babikugeragereje, inzu yawe ibe mu ibyo kurya, nuko abakora umurimo w'Imana babona ibibatunga. Mana nziza rero, uhabwe icyubahiro, ubaka akana tugiye gutura, Mwuka Wera azakorere mu mitima yacu. Tubyatse Data mu izina rya Yesu, amen. Ngaho twakirira amaturo turirimba, umugaragu w'Imana duterera n'agakorasi. Ngaho duterera agakorasi. Ingegera zikwiye gukizwa n'amakatani n'ingegera. Ingegera zikwiye gukizwa, ingegera zikwiye gukizwa, ingegera zikwiye gukizwa, ingegera zikwiye gukizwa. Muture amaturo yemwe, Ingegera n'amatelefoni mushireho. Zikwiye gukizwa n'amakatani n'ingegera. Ingegera zikwiye gukizwa n'amakatani n'ingegera. N'udukweta mushyireho. Ingegera zikwiye gukizwa n'amakatani n'ingegera. N'udutenge mushyireho yemwe. Ingegera zikwiye gukizwa n'amakatani n'ingegera, kamereziyana n'ingegera. Marisiyana n'ingegera akwiye gukizwa. Ingegera akwiye gukizwa n'amakatani n'ingegera. N'udushati mushyiraho ariko. Ingegera zikwiye gukizwa n'amakatani. Uzikurinda, Mana we, uzikurinda, Mana we, uzikurinda, Mana we, uzikurinda, uzikurinda, Mana we, uzikurinda, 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 uzikurinda. Amina, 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 amen. Uwiteka Mana nyir'imbabazi. Amen. Uwiteka turagushimye. Amen. Ibitangaza ukoze. Amen. Uwiteka Amen. Uwiteka rigiye gukorera. Yego. Turagushimye. Amen. Nyir'imbaraga. Amen. Turagushimye. Amen. Himbazwe. Imana nawe Imana igiye kuguhindurira Amen. Yego. Umuherwe wo muri Amerika. Yego. Imana igiye kuguha umwambaro wera. Amen. Kandi inkweto zo kwambara. Amen. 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 Yego. Amen. Amen. Hanyuma ngo murakoze, murakoze. Iri kumwe nawe kandi wicare witonde. Amen. Byose urabizi. Amen. Imana irambwiye ngo ugiye kurira indege. Wari ubizi se madamu? Wari ubizi ko ugiye kurira indege? Umva, Imana irabikoze kandi Imana irambwiye ngo iguhaye urubyaro. Yego, amen. Imana icyubahiro ibwiye ngo Mana warakoze. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Imana icyubahiro. Haleluya. Imana irabikoze. Uzatera haleluya inshuro eshatu. Haleluya. Amina. Haleluya. Ahubwo rero kubw'ibyo, umujakazi w'Imana yamaze kutwakirira amaturo, mugaragaje ko mutari ingegera. Ubwo rero nanjye ngiye gusenga aya maturo, nongere mbasabire umugisha, hanyuma ubwo tuzahure, tuzongere guhura mu cyumweru cy'ubutaha. Ariko abantu bose bazanye ibyifuzo imbere y'Imana bizere ko biri busubizwe. Abakeneye urubyaro ndarubaha, hanyuma abashaka kujya hanze, Imana iravuze ngo ibahaye ingendo zo ibyangombwa mugenderaho. Amen. Ibahaye amaviza. Ubwo rero abadafite amazu, Imana yambwiye ngo igiye kuba. Ndabona harimo n'abakobwa beza bagumiwe, Imana yambwiye ngo igiye kubaha. Hanyuma ndabona harimo n'abagore bananiwe n'indi, Imana yambwiye ngo igiye kubakira. Niturangiza dusezeraneho, ubwo naho ku cyumweru gitaha. Mana yacu, urakoze cyane, ushimire yuko ushyizemo umutima mwiza aba bantu, abahungu n'abakobwa bawe, bagatangira cumi n'amaturo, maze bakazana inkweto ngo bakwambara, izo bambara imyenda, abana barabona icyo. Mana nziza, Mana y'icyubahiro, ubaha umugisha kuko bakoze ku butunzi bwabo, bakaba babizanye mu nzu y'Imana. Ubaha umugisha, bahane n'Imana mu ngendo zabo zose, ubahire nk'uko wabwiye ubahaye urubyaro, ubaha urubyaro, ububakire, ubahe amafisa. Mana yacu, ukomeze ubarinde. Ndabakuragije bose mu izina rya Yesu. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Ariko Imana iratangaje yemwe. Amen. Murakoze rero, Imana ibaha umugisha kubw'uko mutanze ibintu byo gufasha abapfakazi n'imfubyi, mukaba muzanye kimwe mu icumi n'amaturo, yemwe mutanze n'udutelefoni, buriya turabamo amafaranga menshi yo gufasha abantu. Imana ibaha umugisha rero. Ndagira ngo Imana ibaherekereshe amahoro yayo, mugende neza, nimuryama musinzire mwiziguye. Kandi buri muntu wese agende yizeye ko iby'Imana, ibyo yasabye Imana abihawe. Ubwo ubutaha ku cyumweru gitaha tuzahure twese dushima Imana. Aho mugere amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana. Yego, amahoro y'Imana. Yego, amahoro y'Imana. Yego, murakoze, bwoko bw'Imana. Baho ba, Imana ikurinde amahoro. Oya, ahubwo ibane namwe, barinde abantu b'Imana. Mushakazi w'Imana rero, nawe rwose wakoze umurimo mwiza, wakiriye ibyera by'Imana. Ubu kuva ubishyikirije umukozi w'Imana nta kibazo. Ahasigaye niba wabibaze neza wabinsigira. Nabibaze biruzuye ariko. Wabinsigira, hanyuma noneho Telefone ngayo. Ndabona harimo n'agafaranga. Uwo muceri wabonetse rwose, n'ibirayi rwose byabonetse. Nuko Imana rero ibane nawe, ugire amahoro y'Imana. Nuko ariko mbega injiji ziragwira! Ubu rero ngo amakatanyi ngo bari gutura Imana, ubu se ko babihaye amakatanyi, iyo Mana irava mu ijuru? Nimuyikirize amakatanyi yirire. Ega inkweto, ehe yehe, nzajya nambara nsimbura njyawe. Utu turankwira wa umugore wanjye we nawe abonye agateke yajyu, ariko makatanyi ugenda uri igikenyero, umutubuzi rikajyagwa rikarahabutaka aka gatenge keza. Yego kwe, iki ni umwakaka, kazaba kamubereye se wa yegwe, yampaye nka dore n'ishati. Mana shi, aka gashati reka nkigere, ko se wasanga umukozi w'Imana yambaye ubusa? Reka nkigere ndebe aka nako kaza. Yewe we, ariko umva ijambo ry'Imana ye sha, nzaribatuburiraho amakatanyi. Ijambo ry'Imana ntumpaye ibi byose. Yewe we, reka nkumakuma ahubwo. N'amafaranga, kawunga, umuceri. Yewe, ibintu n'igisokozo umugore wanjye se yasokozaga, n'udukweto wa abantu b'Imana sha, ndabatubu murebe ikenya tu, reka mbihambire ahubwo. Ako se reka mbe ndaha ngaha nshima n'Imana. Makatanye rwose sha, ndakize. Aka gatelefone reka mbe ngasuzuma, mbe ngasuzuma wenda ni nzima, nuko reka natse ndebera izi telefoni zose sha, ni umva ni hatari kabisa. Umva nzajya nsimburanya rwose, nta kibazo. Ariko injiji ziragwira tu, bahamije n'aka gashati nzakambara. Reka umva Bibiliya we, nzakomeza tu kangenda ahubwo barankijije umuceri, ntabwo nzongera kwicwa n'inzara, inkweto nzajya nambara, cyakoza agapataro ubutaha nzabatubura mbabwire bazane n'udupatara natwo nzajya mbona utwo nambara.